Wareze imbere, nareze neza urukundo, neze kwihangana, neze ubugwaneza, neze kunesha, neze gutsinda, neze kureka, nareze. None za mbuto ziraje zigeze inyuma, baravuga bati uriya ni umuntu w'Imana. Amen. Nimuvuge ngo amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Ubundi gusa n'Imana si ukwisiga ibirungo. No. Uzi ko sanze kugira ngo se nima hari ibintu biraturuka imbere. Ni imbere. Nigeze kwivuza uruhu mu maso, nari nazanyemo utuntu ntamenye ibyo ari byo. Muganga wa hariya haruguru kuri Ejo Heza arambwira ati nta muti nguha, ugenda urye ibintu bituma mbere hamera neza n'inyuma hazasa neza. N'inyuma hazasa neza. Hazasa neza. Ubundi umuntu yaravuze, umuhanga umwe yaravuze ngo umuhanga wo kwisiga arya amavuta. Arya amavuta. Noneho arimo imbere akayagira inyuma. Hari ijambo, uzi ko turi abana b'Imana. Turi abana b'Imana. Uzi ko ndafashijwe. Rero iyo mfashijwe numva nakwitahira. Ubu nyine nabwo kuko mfashijwe. Tugomba gusa n'Imana. Ngomba gufashwa nkaba nyine numva afashijwe. Uzi ko ijambo ryambwiye ngo bakundwa. Wabyumvise? Bakundwa. Turi abana b'Imana. Yego. Ngo ariko uko tuzasa ntikurerekanwa. Kristo erekanwa. Simbizi aha hantu nimavuga muhansobanure ngo Kristo niyerekanwa tuzasa nawe, kugira ngo ino shusho Imana ituzimo turi hano iwacu mu mubiri, kugira ngo izamenyekane, Imana izabone ko twarinze rya jambo mwasomye ko turi abana b'Imana. Ni uko igihe cyo kwerekanwa kwa Yesu tuzatunguka imbere y'Imana, Imana ntikuyoberwe. Barambwiye ngo nkureho aka kantu aka, nabwira nti Imana yazaza kunshaka mu mujyi Kambura. Hari igihe Imana iza kureba abantu yari izi ko basika babura bishe, ikababura, ikavuga ati igasanga iti none se yaje gushaka da. Hari umuntu nzi wari igikara, reka maze bivuge. Uretse uw'igikara.